Habumuremyi Innocent, nkaba nkorera ubuvuzi bwanjye mu murenge wa Kimisagara, akagari k'Amahoro, kuri sitasiyo. Ubuvuzi gakondo mubona, imiti dukoresha ikaba ari iyi ngiyi. Ibyangombwa byacu, tukaba dufite ibyangombwa duhabwa na Minisiteri y'Ubuzima itwemerera gukora umwuga w'ubuvuzi gakondo, kandi nkaba naranabyize muri université, aho nize kuvura mu buryo bwa kizungu ariko bihuza n'uburyo bwa gakondo. Iyi ni ifishe twandikira umurwayi waje kwivuza iwacu, aho nkaba ndi n'umushakashatsi mu by'ubuvuzi gakondo, aho nagiye nsohora ibitabo byinshi cyane. Muri byo hari iki mubona hano. Mu buvuzi bwanjye gakondo nkora, dukoresha imiti myinshi cyane, myinshi itandukanye. Muri yo twahera ku miti tuvuza inzira z'ubuhumekero. Uyu muti tukaba tuwukoresha mu kuvura inzira z'ubuhumekero, aho tuvura asima mu buryo bwimbitse, mu buryo abantu bose babona ko uwo ntawe duha umuti ngo ugira échec, yaba asima umuntu avukana mu muryango y'akarondasano, yaba na asima allergique, uyu muti dukoresha urayivura. Aha dufite undi muti dukoresha iyo tuvura abantu b'igitsina gore ku ma infection vaginale, aho bawukoresha bivura ibibazo byo bifata mu myanya ndangagitsina yabo. Aha tukagira imiti tuvuza ORL, inzira z'ubuhumekero, aho hano mu muhogo, aho dukunda kubona hahurira akanwa, amazuru, amatwi n'iki, hakunda kuzamo indwara nyinshi cyane zikunda kunaniza abavuzi, haba mu kizungu cyangwa kinyarwanda, ariko uyu muti uradufasha tukabivura. Hari umuti tuvuza fièvre typhoïde. Ku bantu bafite fièvre typhoïde, uyu muti uradufasha cyane kandi abantu barakira, ntawe ugira échec. Tukagira umuti tuvuza indwara z'amaso, aha witwa huile médicinale, tuvuza amaso ku bantu bafite ibibazo by'amaso, amaso atukura, amaso aryana, bakayabyiringiramo. Dufite imiti myinshi cyane, aho dufite umuti witwa antidote naturel. Iyi antidote naturel, urugero iyi mubona, iyi tuyivuza abantu bafite ibibazo by'amarozi, yaba ayo mu kinyarwanda twita ko ari amatongerano, yakoreshejwe incantation magique. Iyi miti urabivura ku buryo ntawe utunanira igihe twaba tumuhaye umuti. Iyo ni umuti dukoresha iyo tuvura ibibazo bya nyababyeyi ku badamu. Tuwukoresha tuvura indwara zo mu nda. Uyu ukaba umuti tuvuza ibibazo by'amarozi, abantu baba bariye bisabwa kurutswa cyangwa se tuvura bituma. Uyu muti nawo twita purgatif drastique, ukaba atari wo wonyine, ujyana n'uyu wundi twari ibiri, tuyikoresha tuvura amarozi baba bagutambitse, ayo uba wariye ako kanya bihita bikira. Dufite imiti tuvuza impyiko. Uyu ni umuti tuvuza impyiko ku bantu bafite ibibazo by'uburwayi bw'impyiko, mu nzira z'ubuhumekero z'inkari. Uyu ukaba umuti tuvuza indwara zo mu nda. Muri zo habamo indwara z'igifu, indwara zifata inyama nyinshi zo mu nda, impyiko, igifu, uburozi, abantu bituma impatwe. Ni umuti mwiza cyane mu ivuriro ryacu witwa foudre en poudre, uradufasha cyane kandi uwo tuvuye nta tujya tumugiraho échec. Uyu nawo ukaba umuti womora mu nda, ukaba umuti uvura ibibyimba muri nyababyeyi ku bantu bafite ku badamu cyane cyane bafite ibibyimba muri nyababyeyi, uyu muti niwo dukoresha. Dufite imiti, muri yo tukagira umuti uvura amenyo, dukoresha tuvura amenyo ku bantu bafite ibibazo by'amenyo, ibibazo by'ishinya, ibibazo by'amenyo acukuka. Dufite imiti tuvuza indwara z'uruhu, umuti, amavuta twakoze avura indwara zitwa ibifaranga cyangwa se ibihushi. N'utundi turwara dufata uruhu, uyu muti uradufasha cyane kandi ntabwo ujya unanirwa ku uburwayi nk'ubwo. Uyu ni umuti tuvuza hepatite, tuvuza abantu bafite uburwayi bw'umwijima, cyane cyane hepatite B na C. Dufite ka nyinshi cyane z'abantu twavuye bajyaga gukoresha examen i Kanombe, bakagaruka tukabaha imiti, bakanazana ibizamini nyuma ko barangije gukira. Dufite imiti tuvuza indwara ya inzoka za amibe na ascaris za oxyle na giardia. Urabona ni J, ariko uyu ni umuti wizewe cyane mu kuvura amibe, ku buryo agacupa kamwe kaba gahagije. Tukagira undi muti tuvuza indwara z'umutima, aho tuvura indwara za hypertension, hypotension n'izindi ndwara zifata umutima ku buryo bwizewe cyane. Dufite hano umuti tuvuza allergie, abantu bari ibibazo bya allergie ishobora guturuka nko ku bantu bari bafata ikintu igihe arya ibyo kurya cyangwa inywa ibyo kunywa, urugero nk'inyama, abantu barya inyama bagahita bafurutwa, abantu banywa amata bagahita bafurutwa. Uyu muti ukoreshwa inshuro imwe gusa, biba bihagije kugira ngo uwukize, ntuzongera kuwukoresha ikindi gihe. Iyo ari ba bandi batabyemera, tuzigura hano akagenda aziriye, akagenda ashyize. Aha dufite indi miti dukoresha tutashyize ahangaha ikiri mu gukorwa. Aha rero twakanguriraga abantu bose bafite ibibazo by'uburwayi ko badushaka ku nimero ikurikira: 078 83 1 79 25. Kuri Tigo ni 072 5 3 3 0 847. Izo nimero zacu ziragaragara ahangaha. Zimwe mu ndwara dukunda kuvura cyane wazibona aha. Ubwo twagiraga ngo tukaba twasabaga abantu bose bafite ibibazo by'umubiri, ibibazo by'uburwayi bufata umubiri, ko batugana tukabafasha kandi mu buryo bwizewe. Dukora ubupfumu, dukora ubuvuzi kandi bwa gakondo. Ntabwo mu buvuzi bwacu rero tujya tubukora nk'aho ari ubupfumu cyangwa se ubuvuzi bw'idini, ku buryo hari abo tuvana ku byo kurya cyangwa kunywa kugira ngo tubavure. Tuvura abantu mu myemerere yabo kandi ntibituma badakira. Ntawe tuvana ku byo kurya kugira ngo azabone gukira, kuko umuti niwo uvura umuntu. Murakoze.